Ya, muraho mumeze neza, twongeye turabasuhuje, turagarutse kuri TV yacu mwadukurikira kuri John B TV. Hari inkuru yateguwe rwose cyane nziza, numva mwakurikira mugakunda mukishima. Ni ibintu byiza cyane, ni inkuru y'ukuntu wakwitwara mu rukundo rwo ku ishuri kandi amasomo akagenda neza. Ubwo rero reka tubahe akanya muyikurikire, mwumve ukuntu byagendekeye umwana w'umuhungu. Ubwo twari turi ku ishuri, mu by'ukuri hari abanyeshuri benshi, ariko hari babiri ndimo kubona mu kibuga cya basiketi. Bakina basiketi neza cyane rwose, biragaragara ko ari abahanga, ariko umwe muri bo ndabona yazahaje undi yamutsinze cyane, umwe arinuba undi akinuba ati aha ntibishoboka. Biragaragara ko ubwe niyo yambaye nimero 10 yanditseho Diego, undi ndabona handitseho James, ariko bigaragare ko James yarushije imbaraga Diego. Mu by'ukuri hari impamvu irimo kuba hagati yabo kugira ngo umwe abe yatsinda undi. Tuzi ko byagenze, bakiri aho ngaho barimo gukina barishimye cyane, abandi barimo gukora etide bameze neza. Urabona ko ari ikigo cy'abanyeshuri bishimye, bigaragara ko habura amasaha make ngo babe basubira no ku ishuri, babe bajya mu masomo yabo. Bakiri aho ngaho bakina, umuhungu umwe yitegereje arahagarara, araranganya amaso areba hakurya, abona umukobwa utambuka neza cyane, umukobwa ukeye w'inzobe muremure ushinguye, yarifashe neza, gukina umupira arabyihorera, basiketi arayireka, barayishyira hasi iramujabuka. Ariko James wakomeje gukina baro, urabona ko abishaka cyane, yaritereye hejuru ashyiramo igitego, arishima cyane, abona Diego ntago yishimye, ari kwitegereza cyane. Mu gihe ari kwitegereza wa mukobwa yibise aratsikiye, mu by'ukuri bigaragara ko umukobwa ababaye. Diego yarihuse arazamuka cyane yihuta, agera imbere ya wa mukobwa, abona yikubise hasi afite ikibazo. Mufashe mujyane kwa muganga. Umukobwa ameze nabi, mu by'ukuri biragaragara ko Diego nawe agize ikibazo. Yahamagaye James. James, umva ngwino utabare, ngwino udufashe. James yari akirimo kwidundira baro, bigaragara ko ntacyo yitayeho. James akunda umupira cyane rwose biragaragara, ariko yaritegereje neza areba, abona mu by'ukuri umukobwa afite ikibazo. Diego yagerageje gutera wa mukobwa, abona ntiyamushobora, amanuka yirukanka aragenda yegera James, aramubwira ati James, va muri ibyo urimo, shyira umupira hasi uze tujyane n'umukobwa kwa muganga ameze nabi. Barihuse, James aherekeza Diego kwa muganga bamugezayo. Bakimugerayo bahura na dogiteri. James, dogita dufashe, umukobwa agize ikibazo ntituzi icyabaye, by'ukuri tubonye yikubita hasi. Ubwo dogiteri yari arimo abafasha, yabafashije neza cyane, afata wa mukobwa amujyana muri operation. Yamujyanye mu cyumba, ba Diego na James basigara hanze, basigara bibaza ku byabaye. James yabajije Diego, Diego, uriya mukobwa uramuzi? Oya James, narangariraga mu by'ukuri ukuntu agenda, nanamukwerekaga ngo urebe ukuntu ameze. Yari umukobwa mwiza pe, ndetse n'umukobwa mwiza. James niko guhita atsikira yikubita hasi, mbona we ntabwo byitayeho. Ahubwo muganga ntagire vuba dusubire gukina basiketi. Ariko ntabwo utsinze Diego. Oya James, wajya ureka umwana ameze nabi, turi mu kaga no kuzana iby'umupira hano. Bakiganira kuri byabaye kuri wa mukobwa, dogiteri yaraje, batega amatwi bose kugira ngo bumve icyo agiye kubabwira. Sorry gato, basore, wowe ngwino muremure, we muremure, ngwino mubaze. Bite? Ni byiza. Witwa uriya mukobwa mwamuzi? Oya dogita, uriya mukobwa ntabwo twamuzi, twe turimo gukina basiketi. Mugenzi wanjye Diego aritegereza abona ngo aratsikiye yikubita hasi, ahita ampamagara ngo nze mufashe tumujyane kwa muganga, ariko ntabwo tumuzi. Wowe witwa James, mugenzi wawe yaba amuzi? Wenda we yambwiye ko atamuzi dogita. Okay, sawa, ngaho usubiye kwicara James, kandi mbikurikirane mbabwire uko bimeze. Ubwo dogiteri yasubiye muri operation, ndetse na James asubira kwicara mu ntebe, akomeza atera story, ndetse yibaza n'impamvu ari hano kwa muganga kandi umukobwa bari kumwe atamuzi. Ariko bigaragara ko Diego yari afite umutima wo gufasha wa mukobwa. James yigiye hirya gato ajya kuri telefone, agaruka yicara muri ya ntebe, bigaragara ko nawe yahise ahangayika, yifatanyije akababaro agafatanya na Diego. Dogiteri yaragarutse, Diego aramubwira ati dogita bigenze bite? Yakangutse, ni muzima, ameze neza? Ya, ameze neza, gusa ndashaka umusore umwe muri abo. James, waza tukavugana? Injira. Binjiye muri operation, James yinjira muri operation, nyamara Diego we yasigaye hanze. Ariko Diego arahangayitse, ntago azi ko umukobwa ameze, kandi bamuzanye kwa muganga abona ameze. Ubwo bakomeje kuganira bari muri operation, nibwo Diego yakomeje kwiyumvira arimo yitembereshwa hanze, yataye umutwe bigaragara, arahangayitse. Nibwo dogiteri yari arimo abaza James. James, wagira icyo uvugana n'umukobwa yahoze kare ashaka kuvuga ariko yabuze uko avuga? Nagize hano gute? Ese ndabona nta n'umwe uzi, nta n'umwe nzi hano pe. Byagenze bite? Ubwo umukobwa yari arimo abaza abo bahungu uko byagenze, James yaciye bugufi amufata mu kiganza. Umutima yari afite mu by'ukuri byaratunguye, ntabwo yitaga ku bakobwa habe na gato. Yaciye bugufi yitegereza umukobwa mu maso. James amarira yaraguye, ibintu bitagera biba kuri James nk'umuntu wikundiraga basket. Yitegereza uwo mukobwa mu maso, amarira aragwa. Ubwo James yari arimo kurira amarira, akomeje kwitegereza umukobwa, yaramubwiye ati wihangane, ndi hano kubera wowe. Wagize ikibazo barantabaza, turagufasha tukugeza hano kwa muganga. Ndi kumwe n'inshuti yanjye Diego, niwe wantabaje kugira tukugeze hano. Gusa ntabwo nari nkuzi, njye nitwa James. Gusa ndabona umeze nabi, wihangane, biri bugende neza, ntugire ikibazo. Ubwo James yari arimo abwira wa mukobwa amagambo nk'ayo amwihanganisha, amubwira ko yatuza, umukobwa nawe yararize cyane kubw'umwuka muke yari afite. Bakomeje kuvugana, James arahaguruka. Mu guhaguruka umukobwa ntiyashakaga ko yahaguruka, yaramwitegereje, umukobwa nawe amarira aragwa. James arahaguruka aragenda, arasohoka, asohoka muri operation. Umukobwa yarabyutse areguka, byatunguye dogiteri. James aragaruka, umukobwa aramubwira ati umbwiye ko witwa James, nanjye nitwa Winnie, ihangane umbwire, ndabashimiye mwakoze kumfasha, ntabagira simba nkiriho, gusa ndumva meze neza mwageze mu rugo. Umukobwa akiganira na wa muhungu byagize ikibazo gikomeye cyane, byateye muganga ikibazo gikomeye ukuntu umukobwa agiye guhaguruka ngo agende kandi ataramera neza mu by'ukuri. Umukobwa baramufashe, urabona yambaye na serumu, barasohoka muri operation. Bageze ku muryango w'ibitaro, James yahamagaye umwanya munini ahamagara, ariko tutazi uwo ari guhamagara. Yaragarutse akomeza kuba hafi ya Winnie. Diego abwira James, James ndabona ibintu bimeze neza, ihangano ugume hano, urabona ko Winnie nta wundi muntu umuri iruhande, yewe mu rugo baranshaka cyane, hari ikibazo cyihutirwa, kandi urabona ko nanakererewe no kuva ku ishuri kubera ibibazo twari turimo, gusa wihangane ube iruhande rwawe. Oya Diego wigenda, bari usigara hano nanjye ndagiye, ntabwo naguma aha ngaha, nanjye hari ibyo ngiye gukora. Oya James ihangane, uriya mukobwa ntabwo twamusiga hano twese, ihangane ubimfashemo ndakwinginze. James yasigaye kuri uwo mukobwa, mu by'ukuri umukobwa nawe yari afite akanyamuneza kuko ari kumwe n'abamutabaye. Yacitse intege arongera aca bugufi, imodoka iba irahageze. James yaramufasha amushyira mu modoka baragenda, bagera iwabo w'uwo mukobwa. Bakigerayo yamwicaje mu ntebe, James amuzanira amazi yo kunywa. Akiri aho James telefone yaramuhamagaye, mu by'ukuri James arayitaba, agaruka atameze neza, aragenda afata ikiganza cya wa mukobwa aramubwira ati Winnie wihangane rero, maze ugeze mu rugo, amasaha nanjye yamfashe mu rugo bari kumpamagara, kandi baba bankeneye ninjye uba mu rugo njyenyine, nta wundi muntu uri mu rugo ninjye njyenyine uhari, gusa wihangane ndagaruka kukureba, sawa bye. Agihaguruka atera intambwe agikinga umuryango, Winnie yarahagurutse, agihaguruka James yumva ibintu byikubise hasi, asubira inyuma yirukanka. Agikingura urugi ubwoba bwaramwishe. James arahagarara yifata mu maso, aravuga ati Winnie bigenze bite? Winnie, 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 ese Winnie byaba bigenze bite bwa kabiri? Ese James ko yaragiye Winnie akamukurikira byaba bigenze bite? Reka dukurikire episode ya kabiri turebe uko bizagenda. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri John BTV, kandi udukurikire kuri Instagram John BTV. Turabakunda cyane. Dutegereze episode ya kabiri. Ese we ntibigenze bite bwa kabiri? Ese James ibibazo arabyitwaramo wenyine? Duheruka afashwa na Diego. Ese Diego we yageze mu rugo? Dogiteri we byarangiye asigayeyo, ntabwo yabashije gukurikira we. Dutegereze uko bizagenda muri episode ya kabiri. Ciao ciao, turabakunda, ntiwibagirwe gukora subscribe.